ugushikamishijeho umutima uzamurinda ab'amahoro masa kuko akwiringiye. Yesaya 26:3. Kwizera ni impano umuntu ahabwa n'Imana kuko ari wo musaruro uva mu kumenya Imana. Iyo umaze kwizera wakira inama z'Imana n'amasezerano yayo ukabyita ibyawe bwite, maze intambara ikomeye yo kutizera ikaba irangiye. Kwizera niko kwemeza umutima w'umuntu ko Yesu ari we bwugamo bw'ingorane umunyabyaha ahura nazo. Kwizera kutwemeza ko nubwo muri ubu bugingo twamererwa nabi, urupfu rwa kabiri ntacyo ruzadutwara. Uko kwizera kumuyobora mu rwuri rw'ijambo ry'Imana, rukamwereka ko ariho ku bwayo kandi kazashobozwa nayo kuko imurwanira intambara atashobora. Icye akaba ari ukuyibera icyitso cyo kuyereka intege nke ze ziri no kwishimira ibyiza imugezaho. Uwiteka azabera abahatwa igihome kirekire kibakingira mu bihe by'amakuba. Abazi izina ryawe bazakwiringira kuko wowe Uwiteka utareka abagushaka. Zaburi 9:9 kugeza ku wa 10.